tubongeye kubasuza kandi tubahaye ikaze bakunze imari imara imirya umuntu wese muri iyi si yifuza gutera imbere ndetse akora uburyo bushoboka bwose kugira ngo atere imbere yihe intego akandika aho ashaka kugera akandika aho ashaka kunyura igihe azahanyurira nuko azahanyura n'aho bazahanyurana uyu munsi twakugeneye ibintu birirwa byakwereka aho gutera imbere kwawe bigoye nuko wabikosora ukavamo umuntu w'ingenzi tubahaye ikaze nitwa viviane ni imara imirya inzobere mu mikorere y'umubiri wa muntu ndetse n'izo mu bijyanye n'ubukungu zivuga ko imyitwarire ya muntu akenshi ariyo ituma agera kure cyangwa akaba yahora apanga gahunda ntihagire nimwe igerwaho bibaho hari ubwo umuntu apanga gahunda agapanga agapanga ariko gahunda zose upanga zigapfa ibi ni byo byatumye dushaka nibura ibintu bitanu bishobora kuba imbogamizi iterambere ryawe dore ibintu bitanu icya mbere ni ukugendera mu kigare no kumva ko urungano rwawe icyo rukora nawe ugomba kubikora ndetse n'uburyo wabikoramo ugomba kubikoraho benshi muri iyi minsi duhora twumva ko guhora tugendana n'ibigezweho cyangwa gukora ibyo bagenzi bacu bakora natwe tugomba kubikora nk'uko babikora kugira ngo tugaragare neza gusa burya ikintu gituma abantu bagira ubuzima butandukanye ni ibikorwa bakura kuko babikora bitandukanye cyangwa byaba binahuye ariko bakabikora mu buryo butandukanye ukaba wenda washinga bizinesi nange nkashinga n'iyawe ariko ingingo ikora mu buryo butandukanye ni kuri iyi ngingo igendanye no kubaho tugendera ku bo tugendana umwana ishami avugaho kugira ngo wirinde kugwa muri iki cyago usabwa gushishoza ndetse ukabaho ufite intego ukajya umenya igihe cyo kuvuga oya mu gihe uzi hari ikintu gishobora gutuma uteshwa ku ntego yawe ukavuga oya niyo muntu akubwiye ngo mujya aha hantu kubera ko nta gahunda ufite yo kujyayo ufite ibyo gukora ukavuga ngo oya ikintu cya mbere rero ni ukugendera mu kigare ni ukumva ko urungano rwawe ibyo rukora wabikora cyangwa ukabikora nk'uko babikora Icya kabiri ni uguhora wumva ko ukiri muto buraje ushinga neje wazaza ariko ntacyo ukora uhora wumva ugifite igihe cyo kubikora nejo nzabikora neje ubundi ni umunsi ndacyari mutoya muri iyi minsi ya none hafi mirongo inani ku ijana y'urubyiruko gukora biri ku rwego rwo hasi cyane ndetse iki ni kimwe benshi bitwaza ugasanga babuze amahitamo icyo gukora bagahita batangira kwirema icyizere ko bakiri batoya bati nejo ni umunsi ibi ni byo ariko nanone ngo ntibyagakwiye kuba urwitwazo kuko turi abo turi bubu kubera ibyo twakoze ejo hashize ni ukuvuga abo tuzaba abo nibyo turi gukora aya wowe uwo uzaba we agaragara uyu munsi nyine uyu munsi ibyo uri gukora nkubwire uzaba we ejo wivuga ngo uracyari muto haguruka ufata iya mbere ukore bizagenda neza wivuga ngo uracyari muto icyaga gito ni uko impinduka ndetse n'impanuro kutava ku izima kwinangira cyangwa kwanga kwemera impinduka ni imwe mu mbogamizi yugarije benshi kandi badindiza mu iterambere ryabo none si niba udafite inyota yo guhinduka cyangwa kwigira ku bandi wibuke ko mu kinyarwanda bavuga ngo nta mutwe umwe wigira inama uretse inama nama yo gusana n'iy'umutwe wigira yonyine rero impera guhinduka wemera impinduka wumve ko uyu munsi byagenda nabi ejo bikagenda neza ukakomeza ugatera imbere nta muntu n'umwe wavutse bacyumvaga ngo nta mwana uvuka ngo yuzure ingobyi abantu bose ubona bakomeye abantu bose ubona bafite uko bafite batangiriye hatoya kandi bemera impinduka barahomba barongera bahaguruka wita umunyerera ngo uge hasi ngo uhite uryama oya baduka. icyaka ni ngombwa gutekereza ko aho mukorani bari hejuru cyangwa ari wowe ubagize muri iyi minsi si benshi duhurira ku ijambo dukunze kwita kwiyumva kumva umuntu w'abatse uriya muntu ariyumva aremba cyane cyangwa ukumva ngo umuntu ntuha agatangaza nyamara mu buzima bwa benshi ntabwo tujya tumenya yuko nta muntu ukampara kuko abantu turi magirirane ndetse turanuzuzanya ikibazo ntago ikunze kubaho hari igihe umuntu uzasanga niba akora ahantu runaka ashobora kwicara agatekereza ku intebe yicayeho nta wundi muntu uzayicaraho ngo akore nk'ibyo akora cyangwa ngo abe yanarenzaho kandi buriya byose reka biba bishoboka kuri iyi ngingo inzobere dr K kotsani atubwira ko icyo twagakwiriye gukora mu buzima bwacu ari uguhora duciye bugufi kuko nibyo akenshi abantu bageze kuri byinshi byagiye bibafasha ntabwo byanyuze mu byo bavugaga cyangwa mu byo batekerezaga ahubwo byanyuze mu bikorwa byabo bishingiye ku bitekerezo ndetse no kwitwara neza mu bandi tugera hano iyo uri umukoresha ibyiza ni uko ubaha abukoresha ukabana naba amahoro kuko ntabwo wamenya isi ni gatari gatoki wasanga umuntu uri gukoresha ejo azaba azabagukoresha rero wihora utekereza ko mukorana uba ari hejuru cyangwa ari we kamara oya ibintu uri gukora hari undi muntu ubikurusha hari undi muntu wabikora ukibaza niba wowe uzi bikagucanga icya gatanu ni ukugira ishyari kugira ishari nabyo biri mu bintu bikugaragariza yuko rwose nta terambere uteze ndetse biragoye cyane ko watera imbere uri umunyeshari ugira ishyari rwose ndaguhakaniye bamwe bati kugira ishyari ni byiza gusa ibiba byiza iyo bikoze ugire ibikorwa byinshi kuruta ishyari kuko akenshi umuntu ugira ishyari ridafite aho rihuriye n'ibyo akora usanga ari wa muntu udatera imbere kuko usanga n'aduki yari afite azadutanga kugira ngo yihimure kuri wa muntu afite iyi shyari ugasanga niba ucuruza ugiye gutanga amafaranga uhereza ibisambo kugira ngo bazatege mugenzi wawe mucuruzanya uri hirya yawe bazamutege bamukure amenyo no uryohe ishyari kuko niba mukura amenyo n'ubundi biriya bintu acuruza ntabwo ari wowe uzabicuruza n’igihe atazabicuruza adahari kandi wowe ntibakugurire rero wigira ishyari ikindi ni ukugira ikinyabupfura kidahwitse nako ikinyabupfura kidahitse ntabwo kibaho ikindi ni ukutagira ikinyabupfura ese gukora cyane cyangwa kuba intyoza mu mirimo byonyine birahagije birahagije byonyine kugira ngo ugere kure mu buzima oya aha nyakubahwa jackman nyiri ikigo cya alibaba avuga ko we ibi bidahagije kuko ngo ushobora kuba umunyabwenge ariko ikinyabupfura kikaba gike noneho bikaba byakugiraho ingaruka niyo mpamvu asoza agira inama abantu kwiga ndetse no kumenya uko bakwitwara muri buri kintu muri buri kintu barimo gukora ukwiriye kugira ikinyabupfura ukavuga ngo nimba ndi gukora iki kintu ndagikora gute bizatuma utera imbere abantu bazagukunda ndetse bakugane uzacuruza izina ryawe ricuruza ahantu hose ugiye ucuruza impamvu ikomeye kuri iyi ngingo yo kugira ikinyabupfura ni uko hari benshi muri iyi minsi wabona akazi yemwe keza ariko kubera imyitwarire idahagije bikarangira bananiwe kugera ku nshingano zabo bikabaviramo kwirukanwa icya karindwi ni ukudakorera ku ntego cyangwa se kugenda nta cyerekezo ugasanga umuntu aho ntazi ibipfa nibikira arabyuka akagira akajya mu kazi kuko nyine aribugeye bose atambona nawe ariko nta cyerekezo ejo ntuzi bizagenda gute ushobora kwibaza ndetse hari umuntu wigeze agenda mu muhanda nta merekezo afite wigeze uva mu rugo nta hantu ugiye uyu twakwita inzererezi none se niba ntawe kuki ubuzima twawufata nk'aho nta cyerekezo bufite ubuzima ni nk'inzira bamwe bita ngo nta gigororotse life is not straight line ugomba kuyipanga kuko ngo ndacaha kubera iki imaciye ndahaca ryari ndahacana n'andi kubera ikindi buhace ndahacana iki icyerekezo cy'ubuzima aho gishingira nta handi usibye kwicara hasi ukiha intego y'ibyo ushaka kugeraho ndetse n'inzira uzakoresha ubigeraho n'igihe ubona bishobora kuzagutwara ryari nzagenda hehe nzanyura nzaba ndi kumwe n'andi cyangwa se nzabikorana nande nzajyana iki ntiki izabimfashe ubundi kubera iki nshaka kubikora iyi ngiyi yo kudakorera ku ntego niyo irimo kuzitira benshi kuko baricara bakumva ko ibintu bazabigeraho nk'aho ari impanuka izababaho oya ibi ntibishoboka ko kure mu buzima kuko bisaba ubwitange ndetse no guhorana umuhate ushingiye ku isezerano wihaye ijyaho ushaka kugera ndetse n'igihe wihaye ushobora kuzakoresha uhagera nabwo ushaka kuzahagirana hari abantu mu buzima batajya bapanga ngo ahantu nshakuge nzahagerana n'andi ugomba kubipanga kuko abantu bose ntabwo bazakugeza aho ushaka kujya hari abazakuge aho bo bajya ugataho ugiye bamwe ubuzima tubufata nk'aho bugizwe n'amahirwe ariko burya nitwe tuyahamagara ntabwo ariyo twizanira turi kubabwira ibintu bidashobora gutuma utera imbere noneho tugiye kubereka ni gute wakwigobotora ugatera imbere guhora ufite inyota yo kwiga wiga rutuwanga iga ibintu bishyashya wumva ushaka gutera imbere wumva ushaka kugerageza amahirwe yose iga utuntu ibintu bigukikije biguhe isomo uzatera imbere ndetse cyane uzamamagara umbwire. icya kabiri ni ukugira ikinyabupfura gishingiye ku myumvire ndetse no kugira inyurabwenge ukiga kugira inyurabwenge runaka kuvuga ngo niba umuntu ambwiye iki kintu ndamusubiza gute niba ngiye mu kazi ndi bwitware gute hari abantu bajya mu kazi bakababonye umwanya wo kunywa bagasinda uya banza umenye ngo umuyobozi wanjye aranshakamo iki ryari ku cyo agishaka nzakimuha gute nciye hehe ryari ikindi ni ukuba uku bumunyakuri bumunyakuri ubu munyakuri kuko ukuri ukuri nta muntu ukwishe kuvugisha ukuri ni byiza cyane n'iyo bakubamba ariko wavugishije ukuri ikindi ni ukubaho mu buzima bufite intego n'icyerekezo tukaba turimo kubivuga yuko nta muntu ugenda atazi ahajya kuko inzira ni nk'ubuzima ubuzima ni nk'inzira ikindi ni ukugira intumbero yo gufatanya na bagenzi bawe nta mutwe umwe wigira inama keretse uwo gusara mu gifaransa baravuga ngo niyo force mu cyongereza bakavuga ngo together we can nta hantu namwe wagera wifashije kandi n'ubundi rwego rukuzamuye rukugejeje muri etage ntuzarusunikishe ikirenge ngo urute hasi kuko uhasanga uzakenera gusubira hasi gufata icyo wataye ibi byose twavuze muri iyi nkuru ni ingenzi gusa kugira ngo urebe neza icyiza cyo kubaho ufite intego uko ukwiye kwicara ukiha gahunda ukavuga ngo ndashaka iki ndashaka kugera ku iki nzakigeraho gute nzakigeraho gute nayo nande ni bande bazamfasha kukigeraho nzaca he hehe gute hehe bande ryari kubera iki ubundi kubera iki reka mbashimire nitwa irabizi viviane ni imari midi ya reka reba tumuntu turabakora sabusikarayibe kugira ngo kandikore ako kantu k'umutuku kugira ngo ujye ubasha kubona ibiganiro byacu byiza cyane imari midi izajya iba yabateguriye mbabashimiye cyane mbashishikarizwa yuko mwajya mukamenya ko ari ako kantu k'inzogera kugira ngo ujye ubasha kubona notifikasheni nimushiraho ibiganiro muzajya mubasha kuba ba mbere kubikurikirana niba ufite igitekerezo twandikira muri komenti ese wowe ntibihe bintu bindi ntavuze umuntu yakora ariko kaba ubizi neza ko atazigera atera imbere none se kugira ngo atere imbere yakora iki ndabashimiye cyane mube amahoro